indege na za kajugujugu muri rusange bigira kuma bita transpondeur. Iyo ni sinyali ya frequence radio kana tuma za radar zibasha kugenzurira izo ndege mu kirere hakamenyekana neza icyerekezo ziremo ndetse n'ubutumburuke zigurukiraho. Nyamara kuri kajugujugu iheruka guhitana wari perezida wa Iran Ibrahim Raisi, iyo transpondeur yakozweho ntiyasubiza kugira ngo ibyo byose bijyana naho yari herereye bibe byamenyekana, kandi impanuka yakoze ntabwo yashoboraga gutuma kukuma n'ubundi katagaragaza muri rusange aho yari herereye. Ibyo ni byemezwa ubu ngubu na Minisitiri w'Ubwikorezi n'Ingendo zo mu kirere muri Turkiye Bwana Abdul Kader Oraloglu, ashimangira ko nta n'ukundi bishobora gusobanurwa kutari uko iyo transpondeur muri iyo kajugujugu yarazimejwe ku bushake cyangwa nta n'iyabarizwagamo yaragurukijwe yavanywemo ku bushake. Byose bigahuriza kuko baya ari impanuka rero yateguwe n'abagambiriye kwica Perezida Raisi wa Iran mu mugambi wari wateguwe neza. Bikiyongeraho kandi nanone kuba iyo kajugujugu yo mu bwoko bwa Bell 2012 yarakozwe n'Abanyamerika, bikarushaho nanone kongera cyane ibijyana no gushidikanya ku kuba nabo nta ruhare baba baragize mu guteza iyo mpanuka n'ubundi. Kuri iyo ngingo, ibihano byinshi cyane uburengerazuba bwese bwashyiriho iki gihugu cya Iran ni nabyo ngo byatumye indege bafite ubungubu muri Iran zimwe zarashaje cyane, izindi zikabura ibikoresho by'ingenzi cyane byo gusimbuza ibyashaje. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga mushya wa Iran kukundi nawe yapfiriye muri iyo kajugujugu yahitanye Perezida Raisi Bwana Mohammed Javad Zarif, aravuga ko n'urupfu rwa Perezida Ibrahim Raisi ubwa Abanyamerika bagomba gufatwa nka banyirabayazana barwo, kuko n'ubundi indege nyinshi muri Iran bafite zabasaziho kandi ngo batabuze n'amafaranga yo kugura izindi zarizo zose nshya zigezweho mwese, nyamara ibyo bihano nyine bikaba bituma badashobora kubikora. Hagataho ariko n'ubundi ubu hari hashize imyaka ibiri ibigo by'ubuyobozi bw'indege za Iran bisaba guverinoma yabo guparika indege hafi zose na za kajugujugu bafite ubu ngubu baguze n'Abanyamerika n'Abanyaburayi bakagura izindi nshya mu Burusiya, kuko izo zose bafite ubu ngubu batagishobora no gukemura utubazo duto duto twa tekiniki zigira umunsi ku wundi kubera ubwinshi bw'ibyo bihano bashyizwemo nyine. Aho rero ngo ni ubusabe bwabo busa n'ubwakomeje gukerenzwa cyane ntibyitabwaho, ariko kuva noneho iyo kajugujugu yakozwe n'Abanyamerika iheruka guhitana perezida wabo nicyo Iran nigiye guhita ikora byihuse izo ndege zose ziparikwe koko bagura izindi nshya mu Burusiya n'ahandi. Bizwi muri rusange ko Abanyamerika bamaze igihe kinini mu bikorwa byo guhega no kwica abatari bake mu butegetsi bwa Iran n'igisirikare cyayo, ariko byaturuka kuri iyo kajugujugu cyangwa no mu yindi migambi iyo ariyo yose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirahakanira kuri byajyanishwa n'uruhare urwari rwo rwose ngo zaba zaragize muri iyo mpanuka iheruka guhitana Perezida wa Iran, nk'uko binagarukwaho na Minisitiri w'Ingabo General Lloyd Austin. Ati wasanga nta kabuza rwose byaba ari ikirere kibi nyine nk'uko binagaragara cyangwa se bikaba n'ibibazo mekanike biraho gusa, impamvu z'impanuka nk'iriya rwose zaba nyinshi. Nyamara nanone byavugwa byose n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bugaragaza ko nta nyungu namba bavana mu rupfu rwa Perezida wa Iran muri ibi bihe. Ntabwo bishobora kuvanaho nanone ko abatari bake bakomeje kubona ngo kwa kaboko kaba Abanyamerika muri iyi mpanuka ya kajugujugu yahitanye Perezida wa Iran byanze bikunze kagomba kuba kabirimo. Abanzi numero ya mbere ya Iran mu gatebo kamwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni Isiraheli. Nayo benshi ntabwo babura n'ubundi kugaragaza ko bashobora kuba barakoresheje n'imbunda zirasye muri za laser nazo zaba zarahanuye iyo kajugujugu kikaba igikorwa noneho cy'intasi zabo za Mossad zinamenyerewe cyane mu guhiga no kwica abatari bake mu Banya-Iran bahanganye nabo igihe kitari gito. Ubutegetsi bwa Israel nabwo ntabwo bwabuze kugira icyo bubitangazaho mu magambo make gusa abakisi twebwe nta ruhare na ruke twigeze tubigiramo. Kugeza ubu n'ingingo eshatu mu migambi itandukanye y'ubugambanyi bukomeye bamwe bagaragaza cyangwa se bakeka ko ari bwo Ibrahim Raisi yaba yarakorewe yicirwa muri iyo kajugujugu, kuko iby'impanuka byo mu buryo busanzwe bamwe batakibyemera na busa, cyane ko yacaga mu kirere kimwe n'izindi ebyiri zari ziyiherekeje zinayigaragiye nk'iyari itwaye Perezida iri hagati yazo zirimo abari bamuherekeje, ariko zo zitegeze zigera icyo ziba zigasubira ku murwa mukuru Tehran nta ngorane zihariye zigize. Aho bati none ko ikirere zarimo ari kimwe kuki iyo yonyine yari itwaye Perezida Raisi ariyo yonyine yari kugira icyo kibazo. Aho rero uretse Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku mwanya wa gatatu, abandi bati no kurwanira ubutegetsi no kugambirira kwegeza iruhande Ibrahim Raisi bigomba kuba ari byo yicwemo kugira ngo asimburwe kuri ubwo butegetsi. Ni benshi bakomeje kuba najya kwegendera Ibrahim Raisi nk'uri ku mwanya wa mbere mu bahabwa amahirwe menshi yo kuba ari bo bazasimbura Ayatollah Khamenei ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ikirenga wa Iran, abarinda ufite ubutegetsi bwose muri iki gihugu.
inyuma yayo ni amahirwe nanone ahabwa Mojtaba Khamenei umuhungu wa Ayatollah Khamenei. Bamwe rero bakagira bati uyu muhungu wa Ayatollah bizwi neza ko ategeze yishimira bihagije kuba bigaragara neza ko se yakira ko yasimburwa na Ibrahim Raisi ahubwo akumva ari ubutegetsi bugomba kuragwa mu gihe cyose bwava mu biganza bya se akaba ari ugirwa umuyobozi mukuru w'ikirenga ukurikiraho. Hanyuma ubwo rero uyu Mojtaba Khamenei ngo akaba hari uburyo yaba yarakoresheje wenda abandi bakagira ibyo bangiza by'ingenzi muri iyo kajugujugu yari itwaye Perezida Raisi kugeze koze impanuka. Bimeze nka Game of Thrones kurwanira ubutegetsi mu bugambanye buteye nko muri za filime, ariko ibyo bikanashimangirwa na bamwe mu nzobere z'abanyapolitiki bo mu burengerazuba bw'isi. Abandi nabo batoya barabeshya ahubwo nibo bahitanye Perezida Raisi, none ubu ngubu bakaba bashaka no kwifashisha urupfu rwe mu kuryanisha abanya-Iran ngo basubiranemo. Mojtaba Khamenei aho haribazwa ngo se we yagira ingufu zingana iki zo guhitana Perezida wa Iran unashyigikiwe cyane na se Ayatollah Khamenei, kandi se yanabigeraho akaba yasonikira ate se mu kuba ari wahitamo n'ubundo zamusimbura ko nubwo Ibrahim Raisi yapfa bwose bidahita bimushyira muri uwo mwanya wo guhabwa icyo kizere cyose na se. Ni byinshi bishimangirwa ibindi bigakekwa bimwe bishoboka ibindi bidashoboka ko ngingo nk'iyo. Hagataho no muri ibyo byose bivugwa ubutegetsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimwe no muri Israheli nibo bahise batera hejuru behotira gusubiza bavuga ko nta ruhare na rumwe rwose bigeze bagira muri iyo mpanuka yahitanye Perezida wa Iran. Banabivuga ahubwo byose nta n'ibirego cyangwa kubishinjwa uko ariko kose n'ubutegetsi bwa Iran ko ariko wabaho. Kuri bamwe ni ukwitanguranwa ariko bikemezwa ku rundi ruhande ko byakozwe uko hakiri kare kuko bari basanzwe babizi neza ko byaba mu buryo bweruye cyangwa se mu ibanga no mu biganiro hagati y'abandi benshi n'ubundaruko bagombaga kubigarukaho babashinja kuba ari bo besha Perezida Ibrahim Raisi. Ibyo byose bivugwa ku rundi ruhande bigomba gusozwa noneho n'iperereza ariko rw'ubu ngubu n'ubutegetsi bwa Iran kuri iyi mpanuka. Ibizavamo n'ibizatangazwa ku mugaragaro mu minsi iri imbere nibyo bwo ngubwo bizetwa ukuri, ariko nako gushobora byanze bikunze no gushyirwamo politiki kugahindurwa ukundi niyo byaba atari byo. Bakaba batabura no kureba abo bashinja kubigiramo uruhare hagambiriwe n'ubundi gukomeza ihangana ririho abo basanzwe bashinja kuba abanzi baba akaba ari nabo babishyiraho, niyo byaba byaratewe n'ikirere cy'ibikoko hagambiriwe gusa no kugumura abaturage b'Abanya-Iran ngo bumve ko intambara barimo n'ihangana n'uburengerazuba bw'isi bifite ishingiro ryose ryo kubaho, cyangwa nanone bakabyemeza ari nabyo koko abo Banyamerika na Israheli hari uruhare nyarwo babigizemo n'ubwo nabo batabura gukomeza kubihakana n'ubundi nta mashusho ariho byakozwe byose muri iyo mpanuka. Inyandiko cyangwa n'amajwi ibi bihamya mu buryo butasubirwaho aho kuri kwaganishwa hariho hose hajyanye n'ikigambiriwe nta wamenye byari byo cyerekanye n'ababigizemo uruhare ubwabo. Nyamara kugeza ubu bwana Gholam Hossein Ismail umuyobozi mukuru w'ibiro bya Perezida wa Iran aravuga ko guhoze kerere kibe n'impanuka iheruka guhitana Perezida Ibrahim Raisi ngo byaba ari ikinyoma gikomeye wadashobora no kwakira kuko ahubwo ngo hari umucyo n'ikirere cyiza muri rusange mu gihe bahagurukaga kugeza mu ntara ya Varzakana aho iyo kajugujugu yahanukiye hose kuri uwo murongo ngo byari byagenzuwe neza nta n'igico na kimwe kihijimye cyangwa se umuyaga uhambaye byigeze biba muri icyo kirere. Mu minota 45 muri urwo rugendo ngo umupiloti wari utwaye Perezida niwe wahaye itegeko bagenzi be mu zindi kajugujugu kuko ari nawe wari ubayoboye abasaba kuzizamurira rimwe hejuru kuko ngo hari uducu duke twari hasi yabo bakwepaga nabo barabyumva bahita babikorera rimwe nawe zizamurirwa hejuru icyarimwe nyine n'ubundi. Nyamara ngo mu buryo bwatunguye abandi bose bari muri izo kajugujugu zari zigaragiye yarimo Perezida mu mpande zombi ngo bahise babona yo iva muri uwo murongo ihanuka butosho mu gihe izo barimo zo zari zikomeje urugendo bayoberwa ibibaye. Abandi muri zo kajugujugu yabigere zari zisigaye ngo basubiye nyuma bashakisha hose aho iyo yari itwaye Perezida Ibrahim Raisi yarigitiye baraheba, kandi nanone munsi yabo hari ibyo bicu nyine badashobora kubirenga bamanuka hasi ngo bayikurikire bahitamo bo gukomeza urugendo. Ariko hagati aho ngaho bahamagara uwari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'uwari umuyobozi mukuru wabarindiraga umutekano Perezida, ariko bose ntihagira usubiza. Nyuma undi mubari muri iyo kajugujugu ya Perezida niwe waje kubasubiza atakagira ati ibintu ntabwo bimeze neza na gato twahanukiye hasi aha ngaha mu kibaya. Gholam Hossein Ismail nawe wari muri imwe muri zo kajugujugu avuga ko bakigeraho yari itwaye Perezida Ibrahim Raisi yahanukiye ngo basanze bose barahise bapfa ako kanya ikisekura ku butaka, mu gihe umwe muri bo wenyine Imam Ali Hashem ari nawe wabavugishije ngo agomba kuba nyuma y'impanuka yarakomeje guhumeka akaza gushiramo umwuka hashize n'igihe kinini kuko n'ubutabazi nabwo bwatsinze cyane kubageraho bitewe n'imiterere y'impanuka nyirizina yabereye. Ibyemezwa rero n'uyu mugabo Gholam Hossein Ismail wayoboraga ibiro bya Perezida wa Iran biraca neza amarenga yuko batemera na gato ko ari impanuka yabaye gutyo gusa bituruka ku kirere ahubwo ko ari kajugujugu yaba yarahanuwe cyangwa yarangijwe mu buryo bwayigejeje muri iyo mpanuka nyine. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika.
Mac computer, iPhone, cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 24 21 27. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye, gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park Bar Restaurant, tubakira no bwuzu muri Inzozi Park. Kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka dekorasiyo, somezasiyo, kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunatanga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park, dukorera i Gahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez. Inzozi Park, duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 332.